Hello ladies and gentlemen, reka nizere ko mumeze neza nk'ibisanzwe cyane ko ariko nsanzwe mbasanga. Hanyuma kama kawaida nitwa Shema Pacifique, iyi ni story 360 niho umenyera amakuru aba agezweho mu myidagaduro. Hanyuma rero uyu munsi ndagira ngo mbabwire nti mube hafi kabisa kubera ko shanangi uyu munsi kabisa ndi kubavuga. Uyu munsi mfite amakuru y'abana menshi cyane. Turaganira kuri ku bihembo bya Isango na Muzika Awards byatangaga kuri uyu mugoroba hariya muri Camp Kigali kabisa. Abasore n'inkumi bikora mu bitana kabisa. Uyu munsi biraza kuba bidasanzwe kabisa. Kigali cyitwa Tembera Culture Vibes. Hanyuma nkuko nari maze kubikubwira nitwa Shema Pacifique, ngira ngo uyu munsi kabisa turareba abatwaye ibihembo, hanyuma tuniganire turebe tuti ese aba babitwaye bari babikwiriye cyangwa se like they deserved them, like nibyo turi buze kuba twiganaho kabisa. Bruce Melodie agira ati ebana dufite ibikombe byinshi bihagije ku buryo like tubona n'abari abandi batabifite bafite bike bagize gute bakwiye kubiharwa. Hanyuma mugenzi we ubwo yabwiraga uwitwa The Ben, hanyuma mu kumusubiza agira ati niyo namara imyaka 10 ntago nshobora, I mean Bruce Melodie ntago ashobora kugira ibikombe nk'ibyo ngize. Like ndaza kumvisha kabisa amagambo batangaje bose, muraza kuba muyumva hano. Hanyuma ni Isango na Muzika Award, ni ibihembo byatangirwa hara muri Camp Kigali, aho harimo kategori nyinshi zitandukanye, aho abahanzi bari bagiye batanye kabisa mu ngeri zitandukanye. Hanyuma ni ibirori byari biyobowe n'uwitwa MC Brian ndetse n'uwitwa Umuhire Rebecca bo kuri Isango Star. Hanyuma mu gutangira gutangwa kw'ibihembo bahereye ku gihembo cy'umuhanzi mwiza wahize abandi mu bakizamuka, aho cyahawe uwitwa Desdora, ahagitse abarimo Run Up, abarimo Rio Roda, abarimo Rima ndetse abikesha indirimbo zitandukanye yakoze, kubera ko like this man deserve this award kubera ko yakoze ama hit menshi muri uyu mwaka. Yakoze indirimbo yitwa Ratata, abantu barayikunda cyane. Akora indirimbo yitwa Repete, ari nayo yamushyize viral cyane. Ni indirimbo yakoranye n'uwitwa DJ Benda, iragenda irakundwa cyane n'abatari bake kabisa. Ngira ngo abantu benshi cyane abakurikira imyidagaduro nyarwanda, you know the song Repete ni ya Desdora ndetse na DJ Benda. Hanyuma rero yatwaye iki gihembo ahigitse abo bantu tumaze kuvuga haruguru. Hanyuma ibindi bihembo byatanzwe yitwa Vestine na Dorcas babaye abahanzi cyangwa se begukanye igihembo cy'umuhanzi w'umwaka mu cyiciro cy'abaririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Boni Gox bari bahigitse abarimo Israel Bonye, bari bahigitse barimo uwitwa Papi Clever ndetse na Dorcas, ndetse bahigitse kandi uwitwa Prosper Nkomezi. Hanyuma nabo ni igihembo bari bakwiriye kubera ko barakoze cyane, much respect for them, kubera ko uyu mwaka n'umwaka bakoze cyane ugereranyije n'indi myaka bakoze mbere yaho. Kubera ko niba mubyibuka neza uyu mwaka batangiye basohora indirimbo yitwa Yebo, ngira ngo ni mu kwa kane niba ntibeshye. Iyi ndirimbo yawe yitwa Yebo, ntekereza ko ari nayo iri mu bitumye batwara iki gihembo, kubera ko ni indirimbo yakunzwe cyane biteye ubwoba, kubera ko kugeza kuri uyu munsi ku muyoboro wabo wa YouTube wa IMA Music iyi ndirimbo imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 25 kuri uyu muyoboro. Ni indirimbo yakunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda, muri East Africa ndetse no ku isi muri rusange. Byaje no kubafungura amarembo yo gukora ibitaramo bitiriye iyi ndirimbo byazenguruka mu duce tumwe na tumwe twa Canada. Bari bise Yebo Live Concert, aho bakoreye ahitwa Regina, bakorera Vancouver, bakorera ndetse n'ahitwa Edmonton, babikesha iyi ndirimbo yabo yitwa Yebo. Bakoze indirimbo kandi mu kwa karindwi, nyango ni nyuma y'ubukwe n'ubundi bwa Vestine ishimwe yakoze n'umutambukanyi witwa Idrissa wa Dragon, umunya Burkina Faso.
bahise basohora indirimbo yitwa Emmanuel, indirimbo nayo nziza cyane kuri uyu munsi imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 10. Bakora kandi indirimbo yitwa Usisite imaze kujya hanze mu minsi mike. Rero ibi bikorwa bitandukanye bakoze muri uyu mwaka ntekereza ko ari byo bitumye bahigika abahanzi barimo Israel Mbonyi, barimo Prosper Nkomezi na Papi Keleva na Dorcas. Hanyuma ndi bubumbishe kabisa icyo batangaje kabisa, ngira ngo twabanza tukanamwumva. Ubwo hari ibirori byitabiriye n'ubundi witwa Kamikazi Dorcas ndetse na manager wabo cyangwa se umuvugizi wabo yitwa muri Irene. Ndagira ngo mbanze nkumvishe icyo uwitwa Vestine Dorcas yatangaje, hanyuma kandi n'icyo muri Irene yatangaje, hanyuma duhite dukomeza muri rusange. Ina feedback arizo twe twiteze cyane, ariko iyo dusohoye indirimbo nk'iyi ngiyi tuba tubizi ko hari umurimo Imana iri bukore mu bantu, hari abantu bayigenewe. So ntabwo nzi ko bangana kuriya, ndanabashimira abantu badusapotinze, ariko nari mbizi neza ko hari abantu iri bukore kuko ibintu turabisengera. Irene, mu minsi ishize mbonye ari mu cyane n'itangazamakuru yavuze ko kujya kurimba mu cyongereza byari ndako mu Giswahili byari bitewe n'inshuti yamugana ati nawe wagerageza ukanahindura mukareba mu Giswahili. Kuva mwatangiye ko indirimbo mu Giswahili mwabonye feedback zitumuvuga ngo ariko twakubakira kuri ndorimi kwenda rugera ko abakurikira neza babonye ko kuri page zacu mbere yuko ibisohoka na post indirimbo yitwa Ibihe niyo yagombaga gusohoka, tuza kubona yebo biba ngombwa ko Ibihe na n'ubu ntabwo irasohokera cyarindiriye video na audio byayo birarindiriye, ntabwo urangitse igihe bizasohokera. So rero iyo ugiye gusohora indirimbo ya gospel rimwe na rimwe ntabwo ibyo wapanze byo biba. Rero twebwe ntabwo navuga ngo hari umuntu wabitubwiye, oya, ni igihe cyabyo byarabaye, n'izindi ndimi bazazikoramo igihe cyabyo kigeze. Alright, yitwa Dorcas, ariko kuri ndi kubitiranyara ariko ni bamwe by the way, ni bamwe. Hanyuma yitwa Dorcas agira icyo atangaza kandi yitwa muri Irene. Hanyuma mu bindi bihembo byatanzwe harimo icyo mu indirimbo y'umwaka, ni indirimbo yabaye iyi ndirimbo yitwa Tsunami y'umuhanzi witwa Run Up. Kude chapeau kuri Run Up kubera ko nawe yakoze iyi ndirimbo yabaye ni mega hit ya danje kuri uyu mugabo, kubera ko nibwo yari akiza hanyuma ahita akora indirimbo nziza nk'iyi. Hanyuma indirimbo yitwa Tombe ya Element, yitwa Follow Me ya The Ben Chris Easy ndetse n'uwitwa Kevin Kade, igika kandi yitwa Morera ya Roskana. Hanyuma mu bindi bihembo byatanzwe uwitwa Mugisha Benjamin The Ben cyangwa se Tiger B yegukanye igihembo cy'umuhanzi mwiza w'umwaka, ahigitse abarimo Kevin Kade, abarimo Bruce Melodie, abarimo Kivum King. Hanyuma uyu muhanzi nawe yarahataniye ibihembo, yavuze ko right, ndabumvisha kabisa amagambo yatangaje, ubwo nawe twamwumva hanyuma tukagaruka dukomeza. Ni nyuma yuko atwaye iki gihembo cy'umugabo cyangwa se cy'umuhanzi mwiza w'umwaka, ndajya nkumvishe ibyo yatangaje hanyuma duhite dukomeza muri rusange. Right, yitwa The Band. Iki gihembo ndagira ngo giture abo twari duhanganye twese, nibaza ko dufite contribution ikomeye cyane turi gutanga kuri muziki nyarwanda. Everybody wari muri iyi kategori yari worth kuba yagitsinda. Ndashima Imana ko yakimesheje ndetse n'abafana babigizemo uruhare. But shout out to every nominee. Ndashaka no kubatumira rero ku munsi. Thank you. Ndashaka kubatumira ku itariki y'amezi kwa mbere tugitaramo na mugenzi wanjye Bruce Melodie ndetse n'abandi bahanzi b'Abanyarwanda. Please pull up, muze tubahe umunezero, muze twerekane ko Kigali ari ibintu hose bibera muri Afrika. Right? Love you. Alright, yitwa The Ben Tiger B, avuga ati
yavuga ati kabisa iki gihembo ndagitura abanominizi bose twari turi kumwe muri iyi kategori. Hanyuma yitwa Bwiza Emerance coup de chapeau kuri umukobwa kabisa, kubera ko nawe yatwaye igihembo cy'umuhanzikazi mwiza w'umunyarwanda w'umwaka, ahigitse abarimo Ariel Ways, abarimo Aline San ndetse n'uwitwa Trans Mpundu. Hanyuma uyu mukobwa nawe nahoze numva abantu babijyaho impaka cyane bavuga bati iki gihembo cyari gikwiye Ariel Ways kubera impamvu ABC n'izindi. Hanyuma for me personally ndahamya ko yari agikwiye kubera ko ni umuhanzikazi wakoze wenda uretse n'uyu mwaka ngira ngo mu myaka ngira ngo 4 cyangwa 5 hafi 5 amaze mu muziki, amaze gukora ibintu bidasanzwe bikorwa n'abahanzikazi b'abanyarwanda, kubera ko ngira ngo muri iyi minsi ngira ngo nibwo yatangazaga ko agiye gushyira hanze album ye ya gatatu. Ubwo ni nyuma yuko asohoye indirimbo yitwa Boda Boda. Urumva gushyira hanze album 3 mu myaka 4 ku muhanzi w'umunyarwandakazi, like that's greatest things, big man to her, kubera ko yarabikuriye cyane kabisa. Ni umuhanzi ukora kandi ikindi ari kandi ni umuhanzi kabisa ugerageza gukora ibitaramo like you know, so yarabikuriye cyane kabisa. Yitwa Bwiza Emerance. Hanyuma witwa Kivumbi King yahawe igihembo cy'umuraperi w'umwaka, ahigitse abarimo Bushari, abarimo Riderman, abarimo Bruce the First. Indirimbo ihuriweho n'abahanzi barenze umwe, ubwo ndavuga best collaboration song of the year muri IMA yabaye indirimbo yitwa For Miana, ni indirimbo yahuriwemo n'uwitwa Chris Easy, The Band, Kevin Kade. Hanyuma bakora indirimbo bayita For Miana. Bari bahigitse cyangwa se yari higitse izindi ndirimbo zirimo yitwa Delicious ya Neringabo, yitwa ubwo ni Neringabo na Filemo, yayigitse yitwa Beauty on Fire Bruce Melodie na Jobo yo muri Nigeria, yayigitse kandi yitwa Repete ya Diezdora ndetse na DJ Benda, yitwa RV ya Neringabo na Platini P Baba, right, yitwa For Romeo na kabisa, nayo ni indirimbo yari bikwiye ngira ngo kugeza uyu munsi maze kurebwa n'abarenga miliyoni 6 ku rukuta cyangwa se ku muyoboro wa YouTube. Hanyuma ndagira ngo nkumvishe ibyo uyu muhanzi witwa Chris yatangaje nyuma yuko indirimbo yabo yegukanye iki gihembo. Hanyuma ndagaruka dukomeza n'izindi awards zagiye zitangwa. Hanyuma nkwibutsa ko nitwa Shema Pacifique, install 160. Niba uri mushya ukore kuri subscribe. Bwiriwe neza, baje gushimira Nyagasani tumye turana twese, and secondly niyo mpamvu umugabo muzanye hano ndagira ngo mbashimire this amazing human, the Ben kuba yarahaye umugisha Philomena. It's a big blessing, thank you so much. And so ndashimira Kevin Kade kuba twarakoranye n'ubushize, actually twarakoranye Jugumira, it was the best collaboration of the year. So kuba ningi yariyo Philomena, it's a big blessing. And thirdly, njyewe ino experience nayitangiye imyaka 3 ishize, nta feelings zibaho nk'uko umuhanzi yasoje gukora indirimbo ari kuzamuka ku ma escalier mu mujyi ajya mu Isango kuri premiering. So kubisango at the end of the day vuga iti reka dushimira abahanzi, we appreciate that kandi ntago duteze kotengo. Thank you so much, bless you, and you think we're the best, right? Right, yitwa Chris Easy. Hanyuma mu bindi bihembo byatanzwe, Gadi yabaye utunganya indirimbo mu buryo bw'amashusho cyangwa se video director mwiza w'umwaka, ahigitse abarimo 60, abarimo Easy Cut, abarimo Faizo Pro. Hanyuma Gadi ahabwa iki gihembo, ni igihembo yafatiwe n'uwitwa Kadafi Pro, right. Hanyuma uwitwa Element Ere yabaye utunganya imiziki mu buryo bw'amajwi, audio producer of the year in 2025 yabaye Element, ahigitse abarimo Roda, abarimo Prince Kids ndetse n'uwitwa Muri.
hanyuma album y'umwaka yabaye yitwa Colorful Generation niyo muhanzi yitwa Bruce Melodie nawe wakoze muri uyu mwaka cyane kabisa yari yigitse izirimo Print Love ya The Ben irimo Here to Stay ya Ariel West ndetse nitwa Now or Never ya Papa Cyangwe yashyiraga hanze mu minsi yashize hanyuma ndagira nkumvishe icyo Melodie yabitangaje duhite dukomeza muri rusange yitwa byatari icya mbere nuko umwaka ushize ntabwo nagize amahirwe yo kuba mpari ariko nabwo natsindiye ibihembo ndashimira Isango cyane turakora turavunika turara amajoro dukora ibintu byinshi kuba mwibuka kubizirikana ni by'agaciro gakomeye hanyuma ino album yo nari nyizeye Imana ibaho umugisha amashyi kuri Bruce Melodie. Alright. Hanyuma mu zindi awards zatanzwe umuhanzi uririmba indirimbo gakondo ni igihembo cyatwawe nitwa Lionel Sentore hanyuma umusore yarahigitse abarimo Cyusa barimo Jules Seno ndetse n'uwitwa Rukotana right hanyuma ndagira ngo for now twiganire kabisa hanyuma wangira ngo nkuko mwatangiye mubibona natangiye mbabwira ko like ni igitaramo kiri ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2026 muri BK Arena kizahuza abagabo babiri yitwa Bruce Melodie ndetse yitwa The Ben aba bagabo navuga ko competition hagati yabo ikomeje kuzamuka ikomeje gufata indi ntera ni nyuma yuko basohoye indirimbo abantu bemeza ko indirimbo yitwa Munyakazi y'uwitwa Bruce Melodie harimo amagambo yari ari kubwira uwitwa The Ben hanyuma The Ben nawe agasura yitwa Indabo zanjye nayo bavuga ko harimo amagambo asubiza uwitwa Bruce Melodie ku mugoroba nyuma yuko bamaze gutangwa ibihembo cyangwa se gufata ibihembo habaye ibiganiro n'abanyamakuru nk'ibisanzwe hanyuma uwitwa Bruce Melodie aravuga ati dufite ibikombe bihagije ati ni byiza byuko like cyangwa se ni byiza nuko nabandi babihabwa biyita ko bamaze igihe mu muziki badafite ibikombe bafite amajaga mu tubati babimanure hanyuma babahereze ibikombe like reka mbukumvishe right ndamukumvisha nyuma yuko nkubwiye iki kintu bango witwa The Ben nawe yahise amusubiza agira ati Bruce Melodie niyo yamara imyaka 10 mu muziki ubwo njyewe narawuvuyemo ntago ashobora kugeza ibikombe cyangwa se ibihembo mfite lavanga ntago ashobora kubigeza hanyuma ndagira mbumvishe aya magambo y'aba bagabo bombi hanyuma ngaruke duhita twisoreza ubundi ibintu nabyishimiye bya danje n'abandi babahe n'abandi bafite duke mugende mubahaho abantu bagiye bafite amagobori n'ibintu by'amajaga mu tubati bamanure nabo bagira ibikombe ko baravunika barakora tubahe ibikombe n'abandi bateguraga amawadi bakabihagarika nabo ndamutse ndetse umuziki nonaha burundu I think Melodie byamufatira imyaka nk'icumi kugira ngo agize ibihembo honestly, shout out to Melodie. He's a great artist, and I think has a, decoration zimugize hagati y'abagabo bombi irakomeje ni ibintu bizaba ari byiza kabisa nkuko nabo babyitangariza n'igitaramo bazakora muri BK Arena nkuko uyu muhanzi witwa The Ben abitanga